Umusaza Pisineke, Pisineke, Yo, bimeze yo, bite? Warapu, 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 meze ute se? Haraciyeho iminsi kukubona, nsigaye kubona kugufatisha ari ibintu Ewana, bikomeye cyane. Ewana, ndashima uriya mugabo wo hejuru na nyirasenge na marume wiwe. Na nyirarume. None se Mariya Yohana ninde? Ndabizi se? Nyirasenge. Reka reka. Yohana se ni iki? Bapfana iki? Ni nyirarume. Nta makuru nari mfite wana. Ya, ni ibyo papa. Reka reka, niko njya mbona ukunda gufata abantu benshi ukabaganiriza, ufite ibisitori byinshi, ukababwira bagaseka imbavu zigashya. Ubu koko nanjye ndashaka mbwira nanjye akantu kansetse basi, nanjye numve koko nimba ibintu nimba ari byo koko. Urabona ubuzima bwo muri ghetto man, urumva? Ubundi hari ikintu bita kwambara ibicocero. Igicocero. Kwambara igicocero. Ese ubundi igicocero cyo muri ghetto? Kuwa mbere uriye ifiriti. Uzi ngo mbaza ngo ugiye kwambara ikihe gicocero? Igicocero ni Kuwa ikihe? kabiri ubunuza akawunga n'amazi. Man, uba wambaye igicocero man. Reka reka.